Haleluya, haleluya. Ntabwo yananirwa urugamba uhagazemo, ntabwo yananirwa akazi baguhagurukiye, ntabwo yananirwa umurozi uguhiga ku manywa na nijoro. Hetopaya sinima henestaya gide, ntabwo byayinanira. Niyo mpamvu yuzuye Mwuka Wera. Icyo gihe yari yuzuye Mwuka Wera, avuga iri jambo, aravuga ngo nzi yuko ushobora byose. Yari amaze kubona ko nta wundi washobora ibibazo byose Yobu yari yikoreye, nta wundi wari gushobora intambara zose yari ahagazemo, kuko yabonaga imiryango yose yamuretse, yabonaga inshuti zagiye, yabonaga abana batagihari. Ariko haleluya, haleluya, ndagira ngo nkubwire ijambo ry'ihumure. Yaravuze ngo nzi yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Ndabashuje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana nabane namwe, mwe mudahwema kudukurikira, mwebwe tubana buri gihe mu biganiro by'ijambo ry'Imana, dufatikanya muri uyu murimo, abadushyigikira, ni ukuri Imana ibaha umugisha. Mukanda kuri comment, mutwandikira, mutugira inama, muduhugura, ni byiza. Imana ibaha umugisha. N'abarwayi ntitubibagiwe, nabo turabasuhuje, mbabwira ngo amaboko y'Imana aracyahari, kuko umuririmbyi yararimbye ngo ni maremare kandi ni magari, agera mu bitaro byose, agera mu mahanga. Imana iduhana umugisha. Ni ngewe Mama Pasi nongeye kugaruka. Ego, Imana ishimwe ku Ihumure ry'Imana TV, mujye mudukurikirana, mudusharinge. Yego, Imana ibaha umugisha rwose, imbaraga z'Imana zikomeze zibane namwe. Kadusenga n'Imana. Uri Imana y'amahoro, uri Imana Data wa twese mwiza, ntabwo ujya ubura uko ubigenza ngo mu byago no mu makuba, igihe cyose witwa Imana. Namenye neza ko ingoma yawe itagihanguka, igihe cyose yitwa ingoma yera. Turasenze kugira ngo nyiribihe buri muntu wese udukurikirana muhe umugisha mu izina rya Yesu, kandi umushoboze kugira neza kwawe kube kuri we, mushoboze kunesha muri uru rugendo. Uko umuririmbyi aherutse kuri babangume kunesha nkuko wanesheje, natwe turasenze ngo abantu bawe bagukurikirana badahwema kumva ijambo ryawe, ubahe kunesha mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Uwiteka Nyiringabo Imana, ubane natwe muri ibi biganiro kandi udushigikire rwose, uduhe kugira ngo bigere kure n'abari hafi babyumve mu izina rya Yesu wera wa Isiraheli. Ndasenze kugira ngo Mwuka Wera abane natwe mu izina rya Tata wa twese uri mu ijuru, n'Umwana n'Umwuka Wera. Amen, amen. Imana ishimwe. Umuririmbyi aherutse kuririmba mu ndirimbo z'agakiza, umuririmbyi wa kane aririmba ngo niboneye urukundo rw'Umukiza, rwo rukundo nirwo runezeza, namwita izina ryiza uwo wankunze, n'Imana Data n'Umwana we Yesu, yarukirani rwa mu bisi bose, wageze aho atanga ubugingo bwe, yarukiranu ka mu bisi bose, ageze aho atanga ubugingo bwe. Iyo ngusabye Yesu kuzi wanjye, ubwo mbashaka ko wamara ubwoba, njye munyabyaha umfata unkomeze, mu gihe ngeragezwa muri iyi si, nkomeza Mwami singendenge nyine, umbe hafi mu rugendo mfite, nkomeza Mwami singendenge nyine, umbe hafi mu rugendo mfite. Haleluya, Imana ishimwe. Uyu muririmbyi yari yuzuye Mwuka Wera, ariko abwira Imana ngo nkomeza. Imana ikunkomereze papa, Imana ikunkomereze mama, Imana igushoboze, Imana ishimwe, Imana igukomeze mukobwa unkurikiye, Imana igukomeze musore, Imana igukomeze. Haleluya, haleluya. Yari yuzuye Mwuka Wera, avuga ngo niboneye urukundo rw'Umukiza. Nta rundi rukundo yabonaga ruhagije, nta rundi rukundo yabonaga mu isi rutari uyu mugabo wenyine. Uyu mugabo niwe udukunda urukundo umubyeyi wakubyaye atagukunda, niwe ugukunda urukundo iso wakubyaye atagukunda, niwe ugukunda urukundo umugabo washatse atagukunda. Uyu mugabo niwe ukunda urukundo ruzaramba. Imana ishimwe, kubera ko uwacu yararirimbye aravuga ngo ni kuzimu rubasha kugerayo. Uru rukundo ngo rugera ni kuzimu, uru rukundo ruzura ibyapfuye, uru rukundo, haleluya haleluya, rubasha kwigizayo imisozi, rubasha kuvuguruza ibyo abantu bavuze. Imana ishimwe, rubasha kunesha, haleluya. Hari igihe umuntu akuvuma akavuga ngo ntaho uzagera, akavuga ngo genda uzagwa ku gasi, ariko Imana ikabireba ikabyitegereza ikabona ni nk'umupfapfa. Haleluya haleluya. Uru rukundo rw'Imana Data nirwo rubasha kutubatura. Aravuga ngo Imana ishimwe, ngo unkomeze kandi unshoboze muri uru rugendo mfite. Urugendo ufite ntuzi uko rungana. Haleluya haleluya. Uzi urwo umaze ariko urusigaye ntabwo uzi urwo ari rwo, uzi urwo wagenze ariko urusigaye ntabwo turuzi. Ariko bwira Imana ngo nkomeza. Haleluya. Bwira Yesu ngo nkomeza, nkomeza Mwami, nere kugenda njyenyine. Yagukomeze ntabwo ubasha gusaya, yagukomeza kurinda ibyago, yagukomeza kurinda inzara, yagukomeza kurinda abakuba. Topaya sini widigide fo enestaya. Iyo agukomeje, Imana ihimbazwe, abasha kugutambutsa aho utabasha kwitambutsa, abasha kukwambutsa Yorodani. Imana ishimwe. Ndagira ngo nkubwire ngo bwira Yesu ngo agukomeze. Imana igukomeze mu gihe abantu bacitse imbaraga, Imana igukomeze mu gihe abantu bananiwe, Imana igukomeze. Imana ishimwe, igukomeze mu gihe abantu bari kuvuga bari mu gahuge, ikwambutse. Imana ishimwe. Ni ku muririmbyi yararirimbye avuga ngo nkomeza nere kugenda njyenyine. Iyo ujyanye n'uyu mugabo ndagira ngo nkubwire ngo nta gusuzugurika. Iyo ugendanye n'uyu mugabo ndagira ngo nkubwire ngo nta gukorwa n'isoni. Iyo ujyanye n'uyu mugabo ubasha gutsinda. Imana ihimbazwe. Ibyari biguhagurukiye bikicara. Iyo uri kumwe n'uyu mugabo arakuvuganira mu kazi, iyo uri kumwe n'uyu mugabo akurwanira intambara nziza yo kunesha. Haleluya haleluya. Iyo uri kumwe n'uyu mugabo, Imana ishimwe, abasha, Imana ihimbazwe, abasha kukwambutsa aho so na nyoko batakwambutsa. Haleluya. Niyo mpamvu yavuze ngo nkomeza. Nanjye ndagira ngo nkubwire ngo mubwira gukomeze. Nagukomeza rata abantu bavugaga ngo ntaho uzagera, haleluya, uzahagera kubera ko agukomeze. Nagukomeza, haleluya. Umurozi wavugaga ngo ntuzatera imbere, uzatera imbere kubera ko uyu mwami aragukomeze. Nagukomeza, Imana ishimwe. Wavuga ngo ntuzarwubaka, uzarwubaka. Nagukomeza. Ye mukobwa bavuze ngo uzasazira aho ngaho, uyu mwami nagukomeza uzubaka. Imana itugirire neza. Uyu mwami nagukomeza, wowe wabuze urubyaro uzarubona. Uyu mwami nagukomeza, wowe udafite akazi uzakabona. Uyu mwami nagukomeza, diplome yawe izahabwa agaciro. Haleluya. Imana ishimwe kandi Imana itugirire neza. Niyo mpamvu yuzuye Mwuka Wera. Yabonaga iby'isi ntacyo byamumarira, yabonaga yishingikirije kuri se ntacyo yakora, yabonaga yishingikirije ku bakomeye bitakunda. Arangije aravuga ngo nkomeza Mwami. Imana igukomeze muri ibi bihe. Imana ishimwe. Imana igukomeze, gukomeze mu rugamba uhagazemo. Imana igukomeze mu ntambara uhagazemo. Imana igukomeze. Imana ishimwe, igukomeze mu kigeragezo utinzemo. Ndagira ngo nkubwire ngo ni ukuri wikangwa n'abiracitse. Imana ishimwe, kuko ijambo ryarambwiye ngo ntago nkangwa n'iminsi n'ibihe. Haleluya haleluya. Yo basoma amagambo akomeye. Ijambo riri muri 42 haravuga ngo nzi yuko ushoboye byose. Imana ishimwe, kandi nta kibasha kurogoya umugambi wawe. Umugambi w'Imana nta muntu ujya urogoya, umugambi w'Imana ntujya uyoba. Umugambi, ndagira ngo nkubwire ngo umugambi w'Imana ukwambutsa. Haleluya. Ukwambutsa urugendo wari urimo. Umugambi w'Imana ubasha kunesha, umugambi w'Imana ubasha gutsinda. Imana Imana ishimwe. Yobu yararembye rata, kandi icyo gihe yarananijwe n'ubuzima, abona neza ko byarangiye, ariko aravuga ngo nzi yuko ushobora byose. Imana ishoboye byose, nta na kimwe kinanira. Haleluya, haleluya. Ntabwo yananirwa urugamba uhagazemo, ntabwo yananirwa akazi baguhagurukiye, ntabwo yananirwa umurozi uguhiga ku manywa na nijoro. Hetopaya sinima henestaya gide, ntabwo byayinanira. Niyo mpamvu yuzuye mwuka we. Icyo gihe yari yuzuye mwuka we, aravuga ijambo, aravuga ngo nzi yuko ushobora byose. Yari amaze kubona ko nta wundi washobora ibibazo byose Yobu yari yikoreye, nta wundi wari gushobora intambara zose yari ahagazemo, kuko yabonaga imiryango yose yamuretse, yabonaga inshuti zagiye, yabonaga abana batagihari. Ariko haleluya, haleluya, ndagira ngo nkubwire ijambo ry'ihumure. Yaravuze ngo nzi yuko ushobora byose, kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Imana ntabwo yagusiga, Imana ntabwo yaguhana, upfa kuyiringira ugakiranuka. Icyo ni ishaka, kuko ijambo ryarambwiye ngo abazi Imana yabo abo bazakomera, nimamara gukomera bazakora iby'ubutwari. Tuzakora iby'abantu bananiwe, tuzakora iby'abashumba badusumbye bakananirwa, tuzakora iby'abahanuzi bananiwe, tuzakora iby'abavugabutumwa batagishoboye. Imana ishimwe, tuzakora iby'abaririmbyi batagishoboye, kubera ko bazi Imana yabo. Ntabwo bazigera bagira ute. Imana ishimwe, ntabwo bazigera. Haleluya, abazi Imana yabo bazakomera, ngo abo nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari, bazabikora mu gihe cy'intambara, bazabikora mu gihe cy'amapfa, bazabikora mu gihe cy'imvura, bazabikora. Haleluya, bantu batuvuyeho, tuzakora iby'Imana ishaka. Haleluya, ndagira ngo nkubwire ngo Imana itugirire neza, kandi Imana ihimbazwe. Mwene data udukurikiye, kubera ko rata ijambo rivuze ngo nzi yuko ushobora byose, nta wundi watura iki kibazo utari Yesu, nta wundi watura icyo kibazo. Haleluya, nta wundi wakuvana mu rugamba uhagazemo, nta wundi wakuvana mu ideni utinzemo, nta wundi wakuvana mu burushu uhagazemo. Topaya siri widigide for enestaya. Ndagira ngo nkubwire ngo abazi Imana yabo abo bazakomera. Imana ishimwe, nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari, bazashima Yesu, bazaguhimbaza. Imana ishimwe, abazi Imana yabo ntabwo bazakorwa n'isoni, abazi Imana yabo ntabwo bazapfa bakenyutse, abazi Imana yabo Imana itugirire neza, ntabwo haleluya, ntabwo bazigera. Imana ishimwe, haleluya, haleluya, bataha igihe kitageze, kubera ko bazi Imana yabo. Imana isabamenyesha igihe cy'isarura. Muririmbyi araririmba ngo igihe cy'isarura gishize abakozi bose bazataha, ngo kandi umwami wabo azabakira, ababwire ngo mwakoze neza. Haranira gukora neza, haranira gushimwa n'Uwiteka, haranira kuvuga Imana neza, haranira haleluya, haleluya, kubera ko igihe cy'isarura nigishira buri muntu wese azahura n'uyu mugabo amuhembe bihwanye n'ibyo yakoze. Ndagira ngo nkubwire ngo humura, haleluya, korera Imana ntacyo urebyeho, usonje uyikorere, udafite uburyo ukorera Imana, intambara zihagurutse ukorera Imana. Haleluya, haleluya, amapfa yateye ukorera Imana. Imana ishimwe, ntucike intege mu rugendo mwene data, kubera ko benshi ngo abagenzi barananiwe, abandi baracogoye, ariko rata ndagira ngo nkubwire ngo Imana ishimwe. Jambo riravuze ngo abazi Imana yabo bazakomera, nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari. Kora iby'ubutwari aho so na nyoko batari, kora iby'ubutwari aho umugabo washatse atari, kora iby'ubutwari, haleluya, aho abavandimwe batari. Imana itugirire henestaya gide fo. Wowe urembejwe n'uburwayi, hamiriza uyu mugabo, kubera ko niwe ubasha kuzura, niwe ubasha gukiza. Wowe urembejwe, haleluya, n'ikigeragezo cy'urushako, hamiriza uyu mugabo, ibindi byose azabikora. Imana ishimwe, kubera ko ijambo rivuze ngo nzi yuko ushobora byose, nta wundi wabishobora, kubera ko umupfumu ntiyabishobora. Haleluya, mupfumu mwizeye ntabwo yabishobora, niyo yabikora yabikora igihe gitoya, ariko intambara zikagaruka. Ariko uyu mugabo ajya abasha kubikuraho, agasunika imisozi itabimenye, ngo akayimurana uburakari bukomeye. Imana ishimwe, igira ibintu yubika, kandi ni ukuri. Ijambo ryongera rirambwira ngo naho igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka. Imana ihimbazwe, kubera ko gishorera imizi ahari amazi. Imana ishimwe, igiti cyawe cyatemwe sinzi aho giherereye, ariko Ariko ndahanuye mu izina rya Yesu, cyongere kimere, cyongere gishibuke. Haleluya. Ababona ko wumye wongere ushibuke. Imana ishimwe, iyo mizi nishorere mu mazi. Haleluya, haleluya. Nishoreramo abakurwanyije bazamenya ko Uwiteka ashoboye byose. Nishoreramo wahigaga urugo rwawe azabona ko kiri gushibuka. Imana ishimwe. Nishoreramo wahigaga urubyaro, haleluya, azakorwa n'isoni kubera ko iyi mizi iri gushorera mu mazi. Kuko no mu gihe cy'amapfa ntabwo kijya cyuma ngo cyera imbuto. Haleluya. Cyera imbuto mu gihe cy'amapfa, kikera imbuto mu gihe cy'imvura, kikera imbuto bikomeye. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe, kandi Data wa twese akugirire neza. Ndagira ngo mpanurire wowe wari urembeshwe n'umubiri. Imana irambwiye ngo nkubwire ngo Imana ikubyukije kuri iki gisasiro. Ndavugana nawe wa mugabo we warwaye igihe kirekire, ufite ikibazo cy'umugongo. Ndumva ijwi rimbwira ngo nkubwire ngo Imana ije kukuvura uwo mugongo kubera ko ikurinze insimburangingo y'umugongo. Henestaya gide fo era. Ndavugana nawe wa mubyeyi we warabyaye urubyaro rurakunaniye, wabaye iciro ry'imigani. Imana iri kumbwira ngo ugeze muri abo bana ibatinzemo rwose, yongeye kuguha agaciro, igaruye icyubahiro cy'umubyeyi. Hedobaya sinima Henestaya irambwiye ngo nkubwire ngo wowe wari uruhijwe n'intambara zo mu rushako, Imana irambwiye ngo humura, ize kurwubaka kuko ni Imana itabesha. Tobaya sinima, wahanuriwe n'abahanuzi benshi, wasengewe n'abashumba benshi, ariko ibi bintu biranga. Mubyeyi, Imana irambwiye ngo ije kurwubaka, ikuyeho baderera mu rugo rwawe. Ni wenda kuvugana nawe wumvaga ko byarangiye, uru rugo ugiye kuruhagurukamo. Imana irambwiye ngo wiruhagurukamo, ije kurwubaka. Imana itugirire neza, kandi Imana ituganze. Imana itanze amahoro mu bantu bayo, kandi Imana ikuvugana nanjye ngo itanze ububyutse kubera ko Henestaya gide abantu benshi baraguye, abandi babitera umugongo, abari mu rusengero basubira mu kabari. Imana irambwiye ngo uje gutanga ububyutse mu bantu bayo kubera ko abantu benshi bagiye gukizwa. Henestaya gide fo ela hetandore gide. Imana iri kuvugana nawe, yewe wa mukobwa we wazengurutse imisozi myinshi uhamagara urushako, ariko Imana ikuyeho. Hari umurozi kwiciye, uyu murozi wahoraga hedobaya si ayica ubukwe bwawe, bugapfa ku wa mbere, bugapfa mu kindi cyumweru, bugapfa mu kundi kwezi. Imana irambwiye ngo ije kwica umurozi wahoraga ukwicira ubukwe, niko Imana ivuze. Urakoze Yesu, ndagushimiye. Imana iri kuvugana nawe ngo mbwira abantu bayo bave mu gahuge, bongere basenge, basengeshe umwuka iteka, kubera korata y'iminsi ya none ntago bakimenya Imana iri kuvugana nabo, ahubwo bagiye mu gihogere birengagije ibyo Imana yavuze. Imana yambwiye ngo nimugaruke mwumve icyo Imana ibashakaho, mwongere mushyire amavi hasi. Wajya gusenga wiyirije, none ntaguciyiriza. Hedobaya si wajya gusenga, haleluya, ugahora imbere y'Imana upfukamye uyinginga, imaze kugutabara wowe yatabaye ngo urangije urirengagiza, mbese ko igihe kije ikaza kubarana nwawe, ibyo yaguhaye ikabikwambura, bizagenda bite? Garukiraho, niko Uwiteka ari kuvuga. Henestaya gide hetandorebo. Imana iri kuvugana n'abasambanyi batinze mu murimo. Halasiriwi hedobaya si iri kumbwira ngo mbwira aba basambanyi ngo mbese muzageza ryari kwiyoberanya, muzageza ryari kuruhanya n'umwuka w'Imana. Iri kuvugana namwe ngo mbese mwagarukiyeho kugiye kubashyira ku mugaragaro, mwese mukabireba, nabo mwihishaga bakabimenya. Iri kuvugana nanjye, yewe madamu wananiwe kubaka urugo ukajya uca inyuma umugabo. Imana irambwiye ngo mbese ko yaguhaye urugo harimo abatarufite, niki gituma uca umugabo inyuma yawe? Niki gituma uyu mugabo umuca inyuma? Henestaya gide. Imana iri kuvugana nawe ngo garukiraho, kubera ko uyu mugabo agiye kugufatira muri iyi hoteli winjiramo wihishe, hanyuma ibyawe bizajya ku mugaragaro. Hedobaya si. Imana iri kuvugana n'umushumba umwe. Imana iri kumbwira ngo ugiye kujya ku karubanda, wariyoberanyije igihe kirekire. Henestaya gide, usuzugura mwuka w'Imana. Imana iragusura igutuma. Noneho kenshi bagiye kugufatiraho kamera uri kumwe n'aba basambanyi. Imana irambwiye ngo uzajya ku karubanda kubera ko wanze gukizwa, ahubwo ukayikorera ubivanga, ukajya wihisha nijoro. Haleluya! Imana iri kuvugana nawe ngo igiye kugusuzuguza kubera ko nawe wayisuzuguje wanga kuyumvira. Irambwiye ngo ni ukuri nkoni y'Uwiteka irabangutse, ibangutse ku banyabyaha mu matorero, ibangutse ku banyabyaha mu baririmbyi, ibangutse ku banyabyaha mu badiyakoni, ibangutse ku banyabyaha mu bashumba, heto tistaragit, ibangutse ku banyabyaha hedo benefo. Murajya kwigaburo mwuzuye ibyaha, mukavuga ngo nta kidutwara. Ndabareba nkabihorera, ariko mba mbabona nkababwira ngo ni iki gitumye abo mu nzu yanjye mubura ubwenge. Imana iri kuvugana nawe ngo garuka, kandi ni ukuri iravuze ngo igihe cy'isarura kigiye kugera, ibaranwe n'abantu bayikoreye by'ukuri kandi abayisuzuguje, namwe muzahembwa nayo. Shalom. Uri Imana y'amahoro, uri data wa twese. Ndagushimiye, ndaguhimbaje kubw'ijambo ryawe Mana, ndagushimiye kubw'ubuhanuzi utambukije mu izina rya Yesu. Abari bubwumve n'abari bubukurikize ubashoboze gukiranuka, ubashoboze kwezwa, ubashoboze gukomeza mu izina rya Yesu. Kuko umuririmbyi twatangije yavuze ngo nkomeza Mwami, nere kugenda njyenyine. Iyo tugiye twenyine turayoba, iyo tugiye twenyine tugwa isari ndetse tugwa umwuma. Udushoboze, udukomeze mu izina rya Yesu, amen.